urabona umuje neshi umwe nagiye ubudi kundagira ngo ni amafaranga afatika yampamagarira ntanora urusoro ngo rw'amafaranga zazanirirwa muri kinyonzi nanogosha ninogoshera amafaranga ibihumbi bitanu naje kumpemba komisiyo yanjye yampemba komisiyo y'amafaranga magana abiri se aramariki magana abiri azishyura inzu magana abiri se azahahira umugore ihuzu magana abiri se nzahaha magana abiri nzakora iki nimeye nk'umumbwira namwe di basigaye badusuzugura neza basigaye badufata nk'iki basigaye badufata aho twaza dufata abafurero y'iwacu bakaza bakajaba ikibigori bakajaburura bakanika bagahura barangiza guhura bakaba bahura nyine amabumba atagira uko angana twaje kubahemba natwe twaba tubahemba ka kigozi kamwe uko niko basigaye badufata ariko urabizi izi ni za ngaruka zo kutagira igihugu iyo biza kuba ngo natwe dufite igihugu sinakabuze ka kinyonzi nk'akanoshinga nanjye igihe ndi mu bibazo kazakantabara dore bibe muri ibihe byifashe nabi ariko nsoje mukatira nubwo ari bose mubwira ko bazaba dufata neza ko natwe twigeze gutunga abakozi mu gihe cyacu tukiri iwacu Baba Joshua, habari yako? Nzuri, kazi gani unafanya hapa? Anauza vitambaa kwa makato. Najua nimeona nikuletea hii pesa yako, sababu niliona ni kama umechukua na kazi. Leta bosi, sasa. Ufanye kazi vizuri, ama nitafuta vijana wa kazi. Mimi nafanya kazi vizuri. Hii mambo ya kuenda kugura mvuka uko sadaki. Unasikia? Sawa. Ufanye kazi ama niseme urudi na huku kwenyu. Sawa. Nafanya kazi vizuri. Sawa.